kuko hari ikintu naje gusanga abagabo bakunda buriya umugabo ukurongora ntuta nuvuga ababona nta kintu wakoze njyewe yaza nkamuha pozisiyo zose uko yumva azishaka ku murongo uraho neza amazina yanjye nitwa Jocelyn ariko akazina monzo cyane ni Jobe inshuro nyinshi mwakunze kubura aho muhura mukavuga ati se namukura hehe ni channel ye ni iyihe uyu munsi nje kubazana channel yanyu yitwa Jobe TV mugiye kujya mubana nanjye igihe kinini cyose gishoboka ku bibazo byose mwifuza nkabibakemurira nkabagira inama nka nimba ari imiti mushaka umuntu akaba yababwira ikintu cyose mushobora kunyifuza nzagerageza nkibabonere kubw'urukundo rwanyu ubu ngubu ikiganiro tugiye gukora cyitwa Love Lane inzira y'urukundo aha ngaha muri iki kiganiro ushobora kwibaza ati bizajya biba bimeze bite tuzajya turi kwiga gutera akabariro ubuzima bw'imyororokere n'ubuzima bw'urukundo muri rusange ko ibyo ni ibintu iyo ugiye kureba neza ni ibintu bijyanirana bikaba bifatanye ukavuga ati ese nakora iki ukajya wibaza benshi bashinze urugo cyangwa bamwe ntibaranarushinga ariko igihari ni uko njyewe ngiye kujya mbana namwe mu bintu byose bishoboka ibibazo byose nta kibazo kijya kibura igisubizo kibaho icyo musaba ni ugukanda subscribe ikiganiro wagikunda ugakanda like ntiwibagirwe na comment wavuga ati wenda turi ku karubanda ubutaha nzasiga nimero yanjye mu kiganiro kandi umbabare ntiwibagirwe gukanda sub so guys uyu munsi rero tugiye kwiga ku kintu bijyanye n'abagore hari abagore batajya baryoheza abagabo babo neza mu buriri ugasanga umugore sinzi ukuntu ameze ugasanga umugore ibintu yabigize intambara ukabona umugore mbese ukagira ngo umugabo niwe wenyine ushinzwe akazi kubera iki wowe utabikora wa mugore we ahangaha ndavugana n'abagore ku rundi ruhande nkavugana n'abakobwa ibingibi ni uruhande rumwe n'urundi kuko uwo mukobwa azakenera kuba umumama ariko nabo umumama akaba umugore akavuga ati mfite umugabo ushobora kubaza ati se umugabo wanjye nzajya mukorera iki niki kizamugusha niki azakunda uyu munsi tugiye kwiga steps zo kugitanga neza ukakimuha kabisa akavuga ati mana yanjye cyakora ni njye ufite umugore kuko buriya bajya bavuga ati ukurusha umugore akurusha urugo ntago ari ukuvuga ngo umugore ngo ubwiza ngo inyuma akeneye icyo yakuzaniye umenye ko yaciye ku bantu benshi akakuzana ntabwo yari akeneye kuvuga ati mfite umugore noneho mwagera mu kazi ukigaramira ukumva ko ibintu byose nta kintu bivuze nta kintu bikubwiye ntagera arangize noneho ugasanga uri kumvunisha ntabwo ari byiza mwaba mama mwe rero ubu kintu hari ibintu bike bike twagenda duheraho kugira ngo umenye steps zo kugitanga neza ku buryo uzajya umuha agahora akwifuza gusa nanone utibagirwa ko kugitanga neza bifite hari ibintu bigenda bifatana nabyo uvuye kuri steps ikintu cya mbere ugomba kwitaho wa mugore we buriya ugiye kunezeza umugabo wawe kugira ngo umunezeze bya nyabyo wowe ubwawe banza witegure mu mutwe icyo mvuga ni ugutegura igikorwa sibyo tegura igikorwa wumve yuko mana yanjye nyine igikorwa gihari kandi ukishimiye ikindi wemera igikorwa utaruhanyije kuko hari igihe ukamurushya ukamugenda nyine umuca amazi mukatira umuca intege nyine umusubiza hasi yajya no kukigeraho akageraho yacitse intege nyine abashaka umuntu bari kumwe ntabwo utacinga umve yuko nawe abone ko uri kubifininga ntabwo ukora ku mabere abone uri kubifininga nakora abone ati mbese wemera igikorwa utaruhanyije ikindi kintu mugomba kwitaho ari ibintu bikurura umuntu kugira ngo abe yaryamana n'undi kubona ushobora nko kubona umuntu mu nzu uri kuvuga ati nkunda umutipe ufite amatuza manini cyangwa waba umupapa umugabo uvuga ati nkunda umukobwa ufite ibiguru byiza cyangwa ibibuno n'amabere iyo utekereje ku bintu mukundira biragukurura biraguseduza nyine ugatangira gutekereza bya bituza bye ya jardin d'amour
noneho aruko agaseko ke akivuga ati yes nyine ugahita utangira kubifilinga hakiri kare uvuga ati noneho uko biri noneho ndumva aramutsa naje watekereza touch ya kunajya gukora ati wow nyine ukumva uri kubifilinga neza cyane ikintu ugomba kwitaho nabyo ugomba kubyitaho gutekereza ku kintu mukundira ikindi kintu cya gatatu kurekura buriya amarangamutima yawe kuko hari ikintu naje gusanga abagabo bakunda buriya umugabo ukurongora ntuvuga ababona nta kintu wakoze no hari igihe nawe ushobora kuvuga ati ndimo ndifata nyine ntasakuriza abantu ngatabibona nabi uya kubera iki bikore nta kintu na kimwe bitwaye kubera yuko n'ubutakarova ati cyakora ndi mu kazi akantu kose kabaye nanakwemeza ubivuge noneho ikintu cyose wowe wumva kijyanye n'amarangamutima yawe ugiye kure warira wataka gute wagira ubikore upfa kuba ntabwo uba uri kurira kubera ko uri kubara cyangwa iki ahubwo ni uko uburyohewe ikindi kintu mugomba kwitaho buriya ugomba gufasha umugabo wawe mu gikorwa ikintu ushatse kuvuga aha ngaha kumufasha mu gikorwa hari abagore usanga ari abanebwe kandi buriya reka nkubwire wa mugore umugabo aramutse abonye umukobwa uri tayari buriya si ureba nkanjye gutya uri kureba tayari yanjye nta mugabo n'umwe njye ntashobora gukorera njyewe yaza nkamuha pozisiyo zose uko yumva azishaka ku murongo ikintu cya mbere mugomba kumenyera basi mubanze mumenyere gukora siporo kuko pozisiyo zijyana na siporo kuko hari pozisiyo ushobora gukora ikagusaba akabaraga nyine no kubira icyuya ariko nyine kubera ko wakoze siporo wabimenyereye ukavuga ati okay ndabimenyereye nta kibazo ushobora gufata ukamujya hejuru wowe ukamwirongorera wowe noneho ariko umenye yuko bisaba akabaraga niba koko wumva yuko umugabo wawe atananiwe nawe uzabigerageza ujye hejuru wumve ukuntu aba ameze si byo ujye hejuru noneho utubwire buriya iyo umugore afashije umugabo mu gikorwa umugabo aramukunda pe kuko umugabo nawe arishima ndetse niyo uko naje gusanga iyo umugore agiye hejuru usibye yuko ayumva yose n'umugabo igera hose yumva ashaka kumva mana akumva ibintu byose neza cyane pozisiyo zose ako mukabanza mugakora intuza ukabanza ugakora siporo kugira ngo izo pozisiyo zose zizakorohere kandi ujye uzikora unishimye utari ukuvuga ati ndi kuvunika ikindi kintu ari nacyo kibanziriza icya nyuma buriya ugomba gukora ibintu bimunyura gerageza niba wenda akunda umuntu unyara munyarire bitwayigize ibikore twihuse rero ikindi kintu ari cyo cya nyuma gushimira ibyakozwe ntukibagirwe kugushimira ibyakozwe nimba umugabo yamaze imbaraga ze zose akavuga ati reka mushimishe nawe gerageza so guys rero nishimiye kuba ndi kumwe namwe hano kuri Jobe TV ikiganiro ni Loveline kandi ibuka gukora subscribe comment like cyangwa unlike mu gihe utakunze ikiganiro utubwira n'icyo utashimye bye se Jobe.